Ibihe byiza kuri wese mu gukurikira Kigali News, turagusuje kandi twifurije gukomeza kugubwa neza. Tubona umwanya wo kubaha ikaze muri aya makuru. Kuri wowe ugeze hano bwa mbere, tuguhaye ikaze kandi turagusaba ko uzahora ukurikiye Kigali News, kuko ariryo shakiro rukumbi ry'amakuru yizewe hano mu Rwanda. Nawe rero usanzwe hano, turagushimiye kandi turagushimira yuko udahwema kutwereka urukundo ndetse ukaduha n'ibitekerezo umunsi ku munsi. Munyemerere twihuse cyane amakuru yacu umunsi, duhere mu karere ka Nyanza, aho ukomeje kumvikana urupfu rw'umugabo rwateye urujijo benshi, maze kurubaka barimo gukekwa impamvu ikomeye. Ushobora kwibaza ese impamvu yaba ari iyihe? Ese uyu mugabo yari atuye ahagana hehe? Mbese uru rupfu rukomeje guteza urujijo rwaba rwatewe n'iki? Ese n'iki inzego z'ubuyobozi cyangwa se abaturage muri rusange bakomeje gutangaza kuri uru rupfu rwateje impagarara? Ibi byose akaba ibyo tugiye kuza tubagezaho ku buryo burambuye nyuma yo fata akaruhuko gatoya. Ntongeye kubaha ikaze kuri mwese mudahimo twereka ko mudukurikiye. Ndakwibutsa ko iyi ari Kigali News, ikomeje gukurikira ishakiro rukumbi ry'amakuru yizewe hano mu Rwanda. Ababimenye kare baduteye inkunga, kuko barebye umunsi w'ibiganiro cy'amakuru twagiye tubagezaho, maze bareba ahanditse ijambo subscribe cyangwa sabune barakanda, maze bemeje ko bazahora badukurikiye by'iteka ryose. Nawe rero ugeze hano bwa mbere, ushobora kudutera inkunga yawe uyu munsi kuko nta irarenga, maze ukareba ahanditse ijambo subscribe cyangwa sabune ukakanda, maze ukaba wemeje ko uzahora ukurikiye Kigali News iteka. Twihuse cyane munyemere twerekeze mu karere ka Nyanza, aho ukomeje kumvikana urupfu rw'umugabo rwateye urujijo ndetse abandi bakagira ubwoba bukomeye cyane. Mu karere ka Nyanza, umurenge rwa Bicuma, kagari ka Gashika, ahangaha mu mudugudu wa Karambo ya mbere, hakaba humvikanye urupfu rw'umugabo w'igikwerere rwateye benshi urujijo. Manirareba Evariste imyaka 36, akaba yari afite umugore ndetse kuri ubu ngubu akaba yaje gusangwa yapfuye, ndetse abantu benshi bagakeka impamvu ikomeye. Uyu Manirareba Evariste imyaka 36, akaba yabanaga n'umugore we bashakanye, ndetse akaba yari afite abana babiri. Urupfu rw'uyu mugabo rukaba rwaramenyekanye kuri uyu wa mbere z'ukwa gatatu umwaka 2024, aho haje kumvikana urupfu rw'uyu mugabo, maze bikaza guteza nkeke ndetse abandi bakagira ubwoba bukomeye cyane. Manirareba Evariste akaba yaravuye ku gasantere mu gicuku cyo ku wa 29 Gashyantare mu mwaka 2024, maze ataha mu rugo iwe nk'ibisanzwe. Akaba yaragezeyo mu icyo gicuku, maze ngo afata umugozi, maze uwo mugozi abwira umugore we ko yaba agiye kuzana ihene umucuti we cyangwa se umuturanyi we yaba yaramuragije, maze ngo ubwo agenda ubwo ngubwo. Umugore we akaba yaraje gutegereza maze agaheba, maze uyu mugabo akaza gusangwa mu gikoni, aho hari hasanzwe hashyirwa inkoko nijoro yimanitse umugozi yapfuye. Umugore we ngo akaba yarategereje ijoro ryose ngo agezeho ngaho ariryamira, avuga yuko umugabo we naza ashobora kuza gukomanga cyangwa se akikingurira. Ariko ubwo mu gitondo yajyaga guhinga, yategereje umugabo yamubuze, akaba yarakubiswe n'inkuba ubwo yamusangaga mu gikoni, aho basanzwe bashyira inkoko mu ijoro, aho yasanze yimanitse umugozi yitabye Imana. Akaba yarahise ahuruza abaturage ndetse n'ubuyobozi, maze bakaza kureba ishyano ryari rimugwiriye, maze basanga uyu mugabo yimanitse muri uyu mugozi. Akaba arimo gukekwa impamvu nyinshi zikomeye, ariko bamwe mu bacuti cyangwa se bamwe mu bantu basanzwe bazanye n'uyu mugabo bakaba batangaje ko uyu mugabo yaba yasize imikino y'amahirwe yo bakunze kwita ibiryabarezi, dore yuko ngo uyu mugabo yaba yarayikundaga cyane. Akaba arimo gukekwa yuko yaba yaravuye muri iyi mikino yamuriye yamucucuye, maze akaza gufata umwanzuro ugayitse, aho yaje kuba yafata umwanzuro wo kwiyahura. Ibi ngibi akaba bitangazwa n'abantu ba hafi, ndetse bakavuga yuko uyu mugabo yakundaga gukina ibiryabarezi, ndetse akaba ariho hantu honyine amafaranga yashiriraga, kuko yari afite akazi ke ka buri munsi ko gucuruza amakara, ariko amafaranga yakuyemo yose akayajyana mu biryabarezi kugira
kugira ngo arebe ko yakunguka, ariko rimwe na rimwe ugasanga biramucucuye. Ibingibi benshi bakaba batangaje ko ashobora kuba ariyo mpamvu uyu mugabo yaba yahisemo kwiyambura ubuzima, ndetse kuri ubu ngubu ibingibi bikaba bikomeje kuba byateza urujijo. Uyu mugabo witwa Maniraba Evariste kandi akaba yarabanye n'umugore we neza, dore ko nta makimbirane na make yumvikanaga mu rugo rwabo. Ahangaha ibingibi bikaba byakomeje guteza urujijo benshi cyane. Uyu mugabo witwa Maniraba Evariste w'igikwere imyaka 36, akaba yari afite abana babiri ndetse n'uyu mugore we bakaba bari babanye mu buryo bwiza, dore yuko nta makimbirane na make yumvikanagamo. Gusa benshi bakaba batangaje ko uyu mugabo akunda gushakira amafaranga mu mikino y'amahirwe, yaba yaje kuba yajya gukina iyo no mikino, maze agataha igicuku yamuriye yamucucuye, maze agahitamo gufata umwanzuro ugayitse, kuko yaje gufata umwanzuro wo kwiyahura maze akiyambura ubuzima. Ibingibi si ubwa mbere byabyumvikanye mu bantu bakina imikino y'amahirwe, kuko usanga henshi cyane humvikana inkuru z'abantu bagiye batandukanye, dore yuko n'umujyi wa Kigali uherutse kumvikana inkuru y'umugabo waba wariyahuye ubwo yari ari kunkunda amahoro, maze agahanuka akikubita hasi agahita yitaba Imana. Ibingibi kandi akaba ari ibikekwa, ndetse kuri ubu ngubu akaba hataramenyekana impamvu nyakuri uyu mugabo yaba yaje kwiyambura ubuzima, ariko urwego rw'ubugenzacyaha rukaba rwatangiye iperereza. Ibi akaba ari igenda bitangazwa n'abaturage, gusa bakavuga ko uyu mugabo nta yindi mpamvu yatuma yiyahura, dore yuko yari afite urugo rwiza ndetse abayeho neza kandi abanye neza n'uwo bashakanye, bityo agakekwa imikino y'amahirwe y'ibiryabarezi. Iyi mikino y'ibiryabarezi usanga abantu benshi bagenda bayikina umunsi ku munsi, aho usanga bayishakiramo amafaranga cyangwa usanga bayishakiramo amahirwe, dore ko bavuga ko bashobora kuba batsindira amamiliyoni cyangwa se bakaba batsindira amafaranga menshi kandi nta kintu gikomeye bakoze. Si ubwa mbere kandi no ku isi ubwaho hahumvikanye inkuru nk'izi ngizi, kuko hagenda humvikana inkuru nk'izi ngizi zigenda zibabaza abantu bagiye batandukanye, aho usanga abantu biyambura ubuzima kubera kuba bariwe muri iyi mikino y'amahirwe. Kurunga umurambo nyakwigendera ukaba wajyanywe ku bitaro kugira ngo ukorerwe isuzumwa mbere y'uko uyu nyakwigendera yaba agiye gushyingurwa. Ni kenshi cyane inzego zunze cyangwa se polisi muri rusange yumvikana ashishikariza abaturage kujya birinda imikino y'amahirwe, kuko akenshi usanga nta terambere yakugezaho. Gusa rimwe na rimwe usanga hari abanangira imitima, kuko usanga iyi mikino y'amahirwe barayigize nk'akazi kabo ka buri munsi, nyamara ugasanga rimwe na rimwe n'utwo bari bafite yaducucuye tubamazeho. Ibi ngibi kandi benshi bakaba badatinda kubona ingaruka, dore yuko usanga rimwe na rimwe akenshi bagiye muri imikino y'amahirwe bamaraho imitungo yabo yose, aho ushobora gusanga nk'umugabo agurisha amatungo mu rugo kugira ngo abe yakiniye imikino y'amahirwe yizeye yuko ashobora kuzatsindira amamiliyoni. Ni nako rero byagendekeye umugabo wo mu karere ka Nyanza, urupfu rwe rukomeje kubabaza abatari bake ndetse abandi bakagira agahinda kubera uburyo uyu mugabo yari abayeho umunsi ku munsi. Nyakwigendera ubusanzwe akaba yakoraga umwuga w'ubucuruzi bw'amakara, ndetse amafaranga ngo yakuraga ahangaha akaba yahagaho ayo umugore ahahisha, ubundi andi ngo akayerekeza mu biryabarezi nk'uko bigenda bitangazwa n'abantu ba hafi ba nyakwigendera witwa Maniraba Evariste. Inanga kayidusoreje aya makuru, tukaba tubashimiye ko mwadukurikiye. Turabashimiye mukomeze kugira ibihe byiza, kandi muri byose Imana ibarinde. Ndakwibutsa ko iyi IKIGN News wakomeje gukurikira ishakiye rukumbi ry'amakuru yizewe hano mu Rwanda.